basi ntabwo yigeze agusaba ngo mwime nibura. Ntabwo yansabye kuko yari afite umugore. Twe twabikoraga nk'akazi, afite umugore ntabwo yari kunsaba. Meki ibyo bintu nanongo kore cyisara ukuntu mu biganiro bye aguma avuga ngo Meki nagukunze ntacyo ufite. Meki ngo amagaye kanga. We yari afite iki? Oya uretse gato yareka kugenda Meki. Tubiza we yari afite iki? Mbine hera ku kintu. Baguma bari ibiganiro byaje abantu baguma bari ibiganiro cyisa bayakura aguma avuga ngo Meki ngo nagukunze ngo ukiri umuti umwana mwiza ngo ugifite ngo ubunyamuntu umva ngire Dumba. Nawe uri mu bantu rega bamwoshya gute se kandi aguha korabo ukasebutinga kugira ngo bigere kure agashya wenyine. Nukurura mwoshya. Oya none se nuko yahiye ariko umva nkubwire uyu munsi umutego mutindi washibukanye nyirawo kapite wahiye uyu munsi rwose reka nkubwire uyu munsi zakwaki ikiganiro wakoze watoye hoye. Ariko reka nsubire kumbesha ngenda cyasubirayo aguma avuga akantu wumva arimo aravuga ati Meki twakundanye ukifite ubukigira ubunyamuntu. Akose abantu bose bagukunze niko bakunda, nimba yarankunze simukunde ryabikosa ryanjye se. N'ibintu yagukoreye asa n'ibiki yankoreye mani muhora muvuga. Meki ntabwo twari tukuzi, Regis yakuzanye akwereka abanyarwanda. Ntabwo yanzanye kuko amaguru nagendeshaga nayanjye. Areka kuvuga ubwo buntu bw'ubugoryi byo mvuga urabizi ko Imana ko yarakuzanye. Umva nkubwire Dumba. Mbigusubiriremo umuntu navuga ngo wanzanye ni Kiramani wankize kuri kamera ntacyo anyishyuza. Regis twakoraga win. Umuntu wa mbere wagukize kuri kamera ninde? Ni Kiramani. Regis yambonye kwa Mitsutsu ansaba ko dukorana twemeranya ko tugiye gukorana win tugakora iwe wanjye tukakora amavloge. Nibwo buryo twakoranyemo ntakavuge ngo yaranzanye wanzanye ni Kira. Ibindi rero natuze. Ariko aho abanyarwanda bakumenyeye cyane nihe? Ni hose muri vloge zanjye muri borozo z'umuturanyi yaba kwa Kiramani ni hose nta hantu navuga ngo umwihariko bamenyeye cyane. Meki ni wihakana umuntu wagufashije Meki uzabisanga imbere. Ntago mwihakanye Dumba, ntago mwihakanye ariko captain ndabizi uri hano mu gafe ka account. Kubera icyo udashobora kugenda ukavuga ati no muntu twabaye muri bwish. Umva nkubwire Dumba. Niyo byaba bihari yaramfashije captain. Nta kakanya sinzi ikintu nabikubwiraho kuko nta kintu navuga cyiza wankoreye cyatuma nza no kubyirata. Yego nta kintu cyiza yankoreye ku buryo naza kubyirata. So rero njye ikintu cyatumye umunsi wose nirirwa mu rugo nashakaga ngo ibintu by'umugabo wanjye bijyeho umucyo aga ntanda yateye kandi niyo yayitera umugabo n'ubyara. Agangira ngo wumvishe bakwemerera ubusambanyi ku mugaragaro ushatse wagenda ucumita ahantu hose Meki nta kibazo bifiteho. Neza ibyo nabigiraho ikibazo. Ikintu nabwira rero nabwira iriya famiye ya Zuzu na Sirimu bapanze umupango wose wo kurangiza aga. Nababwira ngo courage mupange n'indi mipango myinshi Imana izabafasha ibagendekere neza. Ariko ikintu nababwira ishuri rya nyuma rirangira kugira ngo umuntu abe umuyozi yiga no kugira ishyari mugabanye ishyari mukore. Ubu Sirimu Jesus mushobora kongera kuba inshuti cyangwa n'uwo mukobwa Zizu? Shareka nkubwire nubwo ngubwo we nabanyitaho no bansaba imbabazi narababara ariko ndabakapinga mbashyira hirya. Mani buri umuntu ushaka kugenda gusebya umwana wawe uri kumva Dumba nawe atagusiza akavuga ko nazakuroga ubwo so umuntu mwakomeza kuvuga niki? Oya ariko ibyo bintu barabeshya ibyo bavuze nanjye ntabwo nabyemeye. None se aho yabivugiye muri record ntibazimufashe rega ikintu bazira no kuri coding. Ngo nguru umunyamwanda nibyo se? Shari koreka nkubaze uzajya kuri TikTok ureba amavideo yagiye afatira muri douche yanjye urebe iyo douche ntarana yogeramo kuva yavuka. Urebe iyo douche yafatiragamo igira umwanda. Umva ngire ngiye kwigusubiramo nigendere. Iyi myaka umaze muri showbiz ni myinshi kurenza iyo mazemo urankubye.
yego ariko amashyari aba murayazi abo rero nimba twarakoranye ibyabo bikanga ibyanjye bigakunda ntabwo twese duhirwa rimwe bategereza isaha yabo irahari ibintu byabo bizagenda neza nta umuntu bifuriza nibyo nagumaga numva ariko se reka maze mubaze urabizi ahantu ibintu byatangiriye mbega ahantu byatangiriye ntago muhazi mwebwe aho yaburetse gatoya aho byatangiriye mwebwe twari kuri live namwe aga arivugira ngo yabonye akagabo avuga Regis yavuze izina Regis se uratangiye none twese ntabwo twari tubizi ndumva baravuga ngo iyo umuntu ateye ibuye mu gihuru kibwejaguye mbere nicyo baba bahamije kubera iki aga we aguma yataka Regis aga nta mwanya afite wo kwataga Regis aga ni umuntu udafite umwanya wo kuza kwandavurira ngo udufaranga sheri hari ibintu atajyamo aga ni umuntu w'umugabo aho ngaho rero Miki aho ngaho abantu baragufa niho tugufatiye aho reka nkubwire mbigusubiriremo agaza abantu twaragerageje gukundana umubare kuba yavuga ngo kari agahungu ahubwo Regis nimba we ku giti cye yumva ari agahungu ugura agahungu sheri wanjye nimba wumva uri umugabo rero kuzajya wumva ngo ibintu byo kuza kuva unafungishe mama bikagushirana ukabona ntibyafashe ugasaba imbabazi ukanasinzi guhaye ukavuga se Mikino no ndavuga iki ukataka aga kuri agacira birarura kuri agahona ntabwo twikuri muzima kubera iki aga ataza akivugira nk'umugabo agatuma wowe umugore kubera iki ataza ko ari we yavuze ko ari agahungu kubera iki atazi umva nkusubize rero dumba umugabo wanjye mu muhamahoro naramukobokeye kumubona byarangwene narabuze umugabo muzima mura n'amagweja gusa ngira Imana mbona umugabo muzima mumureke ariko Miki si byo nkubajije ndakwaje kubera iki agataza aga yabisobanuye jya kuri Miki ubirebe biriho hari ikirenze icyo ariko yasobanuye wararanje kuza kuvuga nagombaga kuvuga ariko wabona abantu bashaka gusenyera urugo ariko dumba uzi abakobwa babuze abagabo kuntu bangana mbese wowe urimo urapfa n'urugo rwawe ibindi byose biba nta kibazo nta kibazo ikintu nakubwira cyo nta mugabo ugumirwa ariko umugore aragumirwa so rero ngemba ngomba kurwanira urugo rwanjye kuko twarwubatse mutabyumva kugeza na n'ubu rero niyo mpamvu ngemba ngomba kuba mpari ku rugo rwanjye mpagaze kuri porotayi nta muntu warwinjiramo uko abonye aga ngwino uvuge nawe niba ushaka kuvuga vayo nta kintu yavuga ibintu byose bikigora niwe yavuze akagabo ako se reka nkubaze dumba mbabarira nkubaze ikibazo nawe uri umugabo niwe wakavuze umva nkubwire nawe uri umugabo uransubiza yego niyo umugabo yakwita kabwa uri umuntu wo kujya kuri kamera ukavuga ngo yateye indama nese watera amahuri oya aho ntabwo turahagera ndabyemera ko Regis ibyo nemera nibi Regis yarahubutse yaje akoresha nuza ashaka kubashyira hanze ashyira hanze ibintu probably bitariho research muzima ariko hagati aho ngaho nubwo yahubutse ni mwebwe mwari mwamwendereje nta muntu twendereje reka mbikubwire mbigusubiriremo uri kubyumva nta zina Regis twamenshoninze nimba ari n'agahungu ubwo ni agahungu rega buri iteka iyo umukobwa akavuye akajya kundi ajya acunga neza nimba nta cyabura nimba koko yumva twarakundanye nagiye ari icyo mbura nimba agana mwita agahungu yagendera ku byo namubwiye so rero aga nta kosa afite nimba namwisa agahungu yagendeye ku byo namubwiye bituma mwita agahungu ikibazo mufite ni iki wa mugani wa mucoma Miki urimo urateranya abagabo bangaye ko umugabo mbona ari umwe urimo urateranya abagabo umva nkubwire umugabo mbona n'umwe Regis aracyari umusore ntago aragera kuri sije yo kuba umugabo kuko ntarabya bakurongoye ryari baguhaye impeta ryari bagukoye ryari ase ninde we ko wabyaye se wakoze ubukwe
nonyishireho ngiye nakoze amafoto ari he ibyo mwamwigisha isezerano ni irya babiri sheri kandi niyo twajya gusezerana uretse nanjye meze nkawe ariko ntutwirateho nanjye ntabwo nemera ko niba tumeze kimwe rero cire ntabwo mwabyaranye n'umugore wawe uretse gato reka guseba we ninde ntabwo nseba njyewe ndi umugore wa Aga ndi declare mwabakobwa mwe nimba ari mufiteho gahunda azaza kurya atahe nimba ari nabyo mutekereza azakurya ariko azataha basi Miki mufite gahunda y'ubukwe ntabyo tubabwire mutegereze ibintu byose si mubibona nabyo muzayibona nibigerwaho Miki reka kujya ugenda wirata ko umugabo ari umunsi bakuretse Miki uwo munsi kuko nanjye uwo munsi ndawutegereje kuko nzambona muzanya kangahe Miki Shariko mana reka mbabwire mutegereze uwo munsi nkuko nanjye mutegereje banyuze kwike Miki umugabo ntaragushiraho habe n'agaheta naka umva nkubwire tumva nakubwiye ngo nawe mwabyaranye nta meta wamwambitse uwababeshye yuko ubusaba sinya bagasinyura nibangaye igihe nikigera tuzabikora ikintu nakubwira Miki ntibaragutera inda ngo agagufitemo umwana nta urabizi neza se urabizi neza kagira inkuru wewe nyine ntabyo muzi murindire rero iyo mutazi ikintu n'impamvu umuntu aba arwanirira umugabo we mujye mubyihorera utazi ikintu arabaza uratwite se ibyo mbibabwire mu ndoge rwa Miki ruratwite ikibazo kiri ese basa udutangirira aho ngaho ariko Miki niba utwite wera good turabyemeye ariko umwana abanza umubyari wumva nzarwana intambara mpaka ku gisi banyarwanda banagira ngo mwacyumvise cya Miki gifite n'amezi angahe sheri nabyo mbabwiye abajya kurogesha mugende mutaza amezi ariko ikintu nabwira mumvire ku mugabo naramukobokera narabuze umugabo muzima kandi sinshaka ko kavuga umugabo nta kintu kigaragaza ko umufite nta mwana umufitiye umugabo wanjye dumba wabyemera utabyemera nta mpeta yari bwakwambike nta gusaba nta ese mu kintu byose ari ngombwa kubizana kuri social media ninda yibabeshye abantu n'umugabo ninda abwe kintu byose babizana kuri social media najya no kumpropose nzabibazanire se Miki no kuntu kundi hangana barinda babikoze we ntiwabikora uzi ko baguzanira keke ukagenda oya sha umviti kugira banza umviti kugira nk'ubu barinda ubazanyemo gute kandi njya mbubona utugonganyisha ihangana ugira nahangana ngira ahubwo avuga ngo ayo mashyari Zuzu na Sirimu mufite muyashyire ku ruhande mubumba ubwire madamu wabumba amaguru abumbura amaboko akore ngafunga nawe kujya kureba umugore wawe cyokora Miki cyo nagusaba ntuzongere kuzajya umva ntukuzongere kuzajya uza ugasakuza uri umugore w'umugabo uzajya uceceka umugabo azabivuge nanjye umva nkubwire rero mbigusubiriremo nta munsi n'umwe muzabonaga mu bintu by'intambara njyewe Miki n'undi mwamfashe nk'udashobotse kandi izisoza igikaritasi umva nkubwire njyewe nzabacanga kugeza igihe muzarekera urumura bwanuka kiri inyuma kimwe kiracya muri kamera ariko igizwe nese wagira ngo avuga iki baby wagira ngo rega n'ubu turi kumwe wagira ngo avuga iki se we Aga utumye umugore ayobora bwanuka nawe urumura kiri inyuma ya kamera umeze gute umeze nk'ikijuru Aga wabaye waje niba ufite wambwa mbwiza ukuri nk'ira video wa postinze barabagamije naguhamagaye usabye ko ruyanjye nguhamagara kadumbi yo kakoze amakosa ntago kitaba nako karabye kore yanjye wayibonye nayibonye ariko nari ndimo ndatwara gatwara inuza ariko ntari imana ntari bro ndaje nguhamagare nkubwire icyo papa w'imanga namutwerereye mbwira ngo agacho umugore wanjye noneho I want you, baby. buretse gato No, let me tell you something, okay? Let me tell you something. nawe urwuriwe nirukorohe
ndaje ushaka kunyoboka se oya sishaka kuba ushaka kunyoboka okay calm akakanya I said calm Mumbaye mufatire kano kantu record. Dumba twamaze kuri recording. So dutahanze. ndaje ngiye kuba kuri live. Let me just calm. Just calm. I'm coming. I said calm. I'm coming. That is no. No, I said calm. Okay. I ese said ko ufite ubwoba sha aha. Ani mu mahanga. Mumbarize shedi. Mumbarize. Calm, baby. Wamaze ko kwanza nicho kumva. Calm, baby. So what do you want? What do you want? nakurugamba I have a spin-off. Yes, we know. Can I get some spin-off? Yes, You want it? Yes, I want it. Okay, let me get you, bitch. nuko kumva n'ubugambo Yageze aragwa nk'ibere. Ego waretse. ayo uyu munsi arakuvamo n'ibyo Nyita uno sheri wanje mukomeza mutapinga iyi live bayereka abandi bantu benshi mutapinga iyi live bayereka abantu benshi mutapinga ucaho ukazaje utapinga gutya ndeka nze kukwereka ukuntu batapinga mbere ushureka kunyikundishwa aba live mutapinga imibare murabona ukuntu igenda izamuka n'ubutima bugenda buza hano iyi live bagenda bayohereza abantu benshi itiku nkuko ryatangiye itikuri bitiku gira gutya muri screen yawe gutya ndashaka kureba imitima ntabwo nza kumushyiraho imitima ntayibona myinshi imitima ku ruhande ukomeza ukurakura muri screen yawe gutya imibare izamuka wayaze wababaze piga exactement Ivo twagiye mutapinga udutima tugume ducaho ku ruhande abantu mo gift mugume muzintamo abashaka kugera kuzitamo bayago difada mugende muzibatemo ngiyewe hano ngiye kubazanira itiku riri imihanda tubanza turebe bamwita nyita ono naje kura request shade okay gatanu kuri gatanu ufite ring light ring light yawe kudafata neza izi ntabwo asanga ryari uteretse nabi ahubwo ni ukubera filita nashyizemo mbi ahari shaka filita nziza nshyiremo filita mbe mwiza mwana ube mwiza yego mbaye agati nice meze gutya ni byiza endo ngabanyiriza umuziki hano hagiye gusha sasa ntari bikadukore gutya sinsa neza ndasa neza ntariho mumeze cyane ngo bimeze gute shani fresh ndashima Imana aho usa neza fruit irimo ring light irakabuta abantu nababwiye Instagram baze hano baze hano abantu mukomeze mutapinga ndashaka ko atangira kuvuga tugeze ku bantu 400
Miki nawe namubonye abakunda guhinda Miki uramubona Miki uramubona comment fresh cyane Miki wumvise ibintu yakuvuzeho nabyumvi bose nabumvishe wumvise yaga promoter papa w'impanga icyo byo yavuze nawenzi kabisa wumvise Regis ibintu yavuze dore njyewe ndi umucamanza ariko twumvikana iyi live ni njye wayigusabye na rundi rusaku rw'undi muntu uri bubizemo iyi live uricaraho wenyine nurangiza kuvuga ibyo uvuga mite undi muntu nabisabye kuza nurangiza kuvuga ibyo uravuga mite nigendera ndafungura iyindi nije probably gukina game zanjye n'aba Nigeria ariko bari bayitegereje babakomye utunota twose uratinda bari bayitegereje DJ Burana arampamagara ati du kutari seriye ramwe ati niki ata amasaha watubwiye ko yarengeje iminota 5 nyine wababeshye narindi mu buntu barutu narindi mu aufite narindi mbona abantu hamwe ngenda handi mu mujyi umwe ngenda mu wundi mujyi sinashobora gufata amasaha nababwiye niyo mama so rero twagiye warampamagaye urambwira ati Dumba ndaharabitswe umuryango barampamagaye inshuti zirampamagara mbigenze gute ko ibintu barimo baravuga mfite icyo nshaka kubitangazaho mu kanwa kanjye kivugira ndakubwira buretse nkarahantu nari nagiye nanjye kugenda gushaka umugore muri ino minsi nyuma ndashaka umugore ino minsi hari umugore niwo ndatereta urumva rero mvuyeyo ndavuga ati ndaza kugufatira umwanya ibyo ushaka kuvuga nawe uje hano bivuge ubu ugize message zingahe z'abantu baguhamagara ni benshi ariko ntabwo ngiye mbasubiza mvugana n'abo nziranye nabo cyane ntabwo ngiye nyasubiza abantu bose utuye ntuye muri Norvège y'i Kigali i Kigali Norvège hariya kwa Ntuza kwa Ndimbati mu Burayi Norvège mu Buraya wagiyeyo ryari nagiyeyo 2021 ndakeka n'atari na kabiri 2022 ubana nande famiye yihe mama mama nabo tuvukana n'inshuti zanjye none se i Kigali se ujyayo i Kigali ndumva ibintu barimo baravuga ni by'i Kigali kandi utuye muri Norvège nagiyeyo muri vacation mu kwa karindwi n'atari mu kwa gatandatu mu kwa karindwi niho wagiye ukorera amarorerwa i Kigali n'ibivugwa biravugwa n'ibivugwa ko wakoze amarorerwa i Kigali none se reka manze mbaza inda ko batayihisha ngewe reka mubaze ruriya rucuma mwabonye rungana kuriya ubu ndarwicaranya ariko none niba ubu naritsikamiye bro usikana ari abasazi ariko mana we ruriya runtu rungana kuriya mani yewe inda warayikuyemo si byabaye ejo bundi yakuwemo ryariyemo pa none se iriya nda twabonyeyo ni iyandi mu buzima busanzwe mani uza scrolling na video zanjye nigira uruda runini rusanzwe ruraho rw'urucuma rudasobanutse ntabwo ari ikintu mani kubona kera bra ndi mu bakobwa wa mbere batakwambara udutopu ndibyibuhiye mani
mfite ijigo mfite uruda mfite uruba ndabigibuke tw'ahantu hose njyewe nta kibazo mfite. Utarajya i Kigali wabagaye, utarava i Kigali ngo ujye Norvege wabagaye? Nabagaye Kicukiro. Utaraba Kicukiro wabagaye? Mu nkambi. Inkambi yahe? Ngarama. Ngarama nahagana he? Gatsibo Nyabiheke. Utaraba aho ngaho wabagaye, utarajya mu nkambi wabagaye? Babita Wakongole naranavuka. Wakongole? Efo. Uri Mukongomani? Umbite. Gusase. Umugogwe? Ayi, nanone. Mushiki wa Godfather, Godfather uramuzi? Nawe sinabonye se yakoze live. Yakoze live avugana nandi? Yo ari kuvugana n'uwo niyo ngegera ngo yatanze ibintu uwo mugore wa Slim Jesus. Nanjye nazamutse ariko bitangenda. Wari wavugiyeho ibiki? Ho ntabwo njye navuze ibintu byinshi. Ibiyo washoboye kuvuga ni ibiki? Njye ntago nwitereka nibyo n'ubundi navugaga, ariko hani impamvu naje kugira mbisobanurire gutya kandi atazajya n'undi muntu njya no kubimbaza. Ni nanjye wisabiye ni live. Naso ushora ngiye kumfasha kugira ngo urujijo rurimo dutangire no kuba udatwite. Yego icyambere. Buretse gatoya. Ushobora nko guhaguruka ubwo rudatuka rureba. Ndahaguruka se ndi kwimurika nabyo barabifata screenshot mana narago. Hari icyo se muhoraho. Ubwo ruraniba barafashe. Niba barafashe cyagihe na n'ubu barubone ubabwiye ati ni nguru. Oya nari bikamanze musobanurire nta kibazo ndahaguruka kwako ntacyo bintwaye. Kandi n'icyo mfite. Ugiye gucece kusobanura. Uya nawe ujishira minuze nya kugira nkaza kugira uburebwe bwo kuvuga. Sawa ye ni tumvikana ndahita ngucomekamo. So kuno ibintu bimeze ikintu cyambere abantu bagomba kumenya nago ngenje hano kubisobanura kuko na nubwo mbasenga. Ubwo impamvu ngiye nkoze bino bintu nukugira ngo nyine abantu tujye tumenya abantu turi kumwe nabo, unamenye mani n'umuntu muri kumwe ninde amaziki muri life yawe. Ari abantu benshi tuba tubona ngo tuzibona abantu kandi bafite imitima nk'ibi byose biri kuba uwo ngo wabikoze ari inshuti yanjye. Rero nago ukuntu byatangiye rero bwa mbere utaratangira urabizi ko Kigali yose ubu ngo basigaye bakwita mama w'impanga. Urabizi ko bakwita mama w'impanga? Ntibashyirweyo dore ngo yarahari ngo Slimu nako ngo Zuzu wa Slimu. Rero kuba ngo mama w'impanga isundi dumbere yuko mbisobanura kubyara ni ikibazo. Oya kubyara ntabwo ari ikibazo, nanjye niyo mpamvu ndabona urimo urahakana cyane nkagatse kubyara ni ikibazo noneho mani. Ntabwo ari ibyo biba ari ibyo nabyemera kuko byaba ari ibyanjye aba ari uwanjye, nta mpamvu yo kubihakana. Nta n'uwo nabwira ngo azanderere ahubwo sinzi ibibazo baba bafite. Buriya ikintu cyatumye akora ni ishyari, ni urukundo, ni ukwamamaza, ni ubwamamara ashaka, ni ukuba monetize kuri YouTube. Ukuntu byatangiye uriya mukobwa twamenyanye, namumenye uwo mukobwa namumenye kubera Miki. Uwe mukobwa? Zuzu wa Slimu. Urumva Miki we wamumenye gute? Miki namumenye kubera Aga. Aga wamumenye gute? Aga twari inshuti guhera 2019. Mwamenye gute? Waje kuba inshuti ya Aga gute? Ndi umwana we mani. Aga nakubyara se wowe umuntu ukuze yashora aho? Yase nyewe imyaka 12 nago agarambya. Aga afite imyaka ingahe? Ndabizi se. Aga mwamenye gute? Ukuntu twamenyanye Aga twamenyanye meze neza bro. Twamenyanye bwa mbere TikTok ari bwo zikiza ndakeka kuko niyo nabonye kuri news. None kugira yarayikinze video yanjye kuri TikTok. Izi video gumukora ariko byo ni byaka none ayilayikinze mbona n'umuntu ufite followers benshi. Narandishima ngo umusitari ya ndakingiye video
ntabwo wari umuzi wabonye umuntu ufite abafollowers benshi ndishima ngo umusitari yandayikingiye video niratera no ku nshuti zanjye ngo ntawumye noneho umuriga ndamwandikira kuko nabonaga n'undi yitwa promoter njye ndamwandikira ndamwati rero ngira ibintu by'ibivayibu wanyeraga content nyikorera niba nari ubwo aga yari kumwe na Miki oya 2019 ni kera namenyanye na Aga mbere yuko akundana na Miki okay twagiye none rero tukajya tuganira gutyo twakomeje tuvugana kuri telefone ariko tutarahura wibera Norvege ariko akaba ari wa muntu nyine byageze abishiti yanjye cyane akaba ari wa muntu wangira inama ngeze noneho mfata umwanzuro wo kwinjira mu bintu bijyo gukora utuntu nkomeza nikorera ku ma TikTok kumva ndabikora noneho ndangije akajya nyandikira ibintu mvuga navuga nakora nka video ndi kuvuga ibintu nawe akamwe ati si gutya bikorwa avuga nka kuno nyine ari kunyigisha ibintu nk'ibyo kuri video bwawe posting TikTok niwe wanyandikiraga akananyigisha n'ukuntu bavuga nyine watinyutse agagira ubwo bwenge ko narinzi ko arabufite agafite ubwenge noneho birangije nyine ab'inshuti yanjye ku buryo nyine byageze akaba ari nta muntu ushobora no kugira ikibazo runaka nyine cyanjye bwite nkanabimubwira rero dukomeza kuba inshuti gutyo aza gukundana na Miki aramunyereka nk'umuntu bakundana Miki nawe turamenyana agiyemo aramutereta yarakubwiye ko afite umukobwa arimo arakubwira ni cyagiye bari bakitana babyara ariko we yari yabikubwiye ngira ngo akubwira kwaje kwa pra kubwira ati ni mubyara ariko namukunze noneho yaje tumenyana gutyo na Miki byose tuba inshuti cyane tu na Miki tuba inshuti Miki se yagufuhiye kuba wabona ukuntu uvugana naga n'iki Miki ntago yigeze amfuhira simbizi ntago ndi mu mutima we kuba kuri side yanjye ntago nge yigeze amfuhira ariko yagajyaga gufasha content utamuha ku mafaranga ra ko uba hanze reka nta giceri na kimwe waye Aga cyane amafaranga namuhaye nge sinzi impamvu nyine yamfashije ntago mbizi n'amafaranga y'ubujya mukavuga ati akagutera ntashiduka muha reka pe twagiye noneho ndangije Miki aza no kugira birthday turamutungurana mbere yaho nyine tuba nka femu mbese kuryo ntabwo nagira n'ikibazo nshobora no kubwira na Miki noneho birangije abantu ku magift murakoze cyane mukomeze muzimpe n'ubunini njye uzikwiye noneho mbona yapostinze uriya mugore wa Sirimu ari we Zuzu yamupostinze tu Miki ari Miki wamupostinze bari inshuti imbere yamupostinze he kuri TikTok mbere bari inshuti Miki na Zuzu kubera ko Miki yari inshuti na Sirimu kandi ugomba gukunda inshuti yawe kuwemo mubona uko noneho uwo mukobwa nizo tuza guhurira kuri nuza kuri TikTok kuri live ya Miki ari wari bisanzwe by'iki arangije hari uburayivu Miki ajya yikoresha ndabuzi bwo kuri TikTok yego noneho ndangije umukobwa aranyandikira Zizo arakwandikira turavugana nyine umukobwa agira uturenge n'akaryarya ngo shungo sweeting biki ansaba ko twaba nyine abashuti What of course twababa man umugore wa Slim Jesus tuba abashuti mana yanjye ku buryo ziganira gatamamagaye mwumva nyine birambangamiye bitewe n'ukuntu njye namubonaga njye nababwira kuvuga ngo ndi kureba mu muntu ibiki nuko nabibonaga urukumva noneho arangije Joy thank you arangije turakomeza tuba inshuti gutyo none igihe kiragera ambwira ubugambo kuri Miki bubi pe Zizu anabibwira
abatangiye kugutamo anabibwira na Natasha ngo ukuntu ngo ajya agira kwa Miki ngo agasanga ngo biki na biki ngo umwana wa Miki bazamuroga ibintu n'ibyo byinshi Mikarabiza afite voice yareka kuvuga amahomvo n'amahomvo yakubwiye iki yanyumvishaga kuko yari inshuti n'abantu njyewe rero iyo uje kuri live yanjye nta kubeshya kubamo yamenyeshaga ukuntu ajya kwa Miki agasanga hameze nabi ngo muri dushe ngo n'ibiki nyine amuvuga nabi amusebya akubwira ko Miki ari umunyamwanda of course ngo dushe ze ntabwo ziba natito ngo umwana wa Miki kandike kuzanamo umwana gusa nawe yakubwiye ngo umwana wa Miki ngo niba arwaye ni bwaki niki sinzi ko arwaye bwaki ni bwaki niki sinzi njya mbyitiranya Banzari ituma abana bananuka arabivuga ibintu byinshi cyane bahereza Miki Natasha ahereza ba Miki iyo voice y'ibyo Zuzu yavugaga Miki ahita ashwana na bazuzu Miki aranyitwara mu mutwe kubera ko nari mbizi simurabura Natasha nawe barabimubwiye niwo wanabihaye ba Miki kuko njye nabyo nari gutanga njye numvaga ufite yabyohereje wowe muri voice Natasha aramuri coding Natasha murabana se yaramuri codinze mbere nawe yarabimubwiye wewe byo yabibwiye na Natasha ariko wowe nyine uriyicecekera Natasha warari coding no rero ni nyabaki Natasha ni mu ntoki Natasha ni wundi ujya uvuga ngo ubutuna ngo iki simuzibona ibintu byinshi cyane araho nyine ni Natasha nyine tu yenzi Natasha gusa nari izina rye no bigenda uko kose ariko Natasha akaba aziranye na Miki ntago bari baziranye ahari ariko icyuzi cyo icyangombwa nuko Natasha nawe Zizu yamubwiye ibyo bintu byose arabifite yego bahita babyohereza Miki nawe arandakarira ngo nari mbizi ngo ndagasiniki ngo sinabimubwiye ati njye hari ibintu mbona batari ngombwa kuvuga niba umbwiye ikintu njye nabwo njye ngira bwo kurikodinga cyangwa ngo gufata ama screenshot ubwo rero baratangira bisubiranamo nabyo bibasaga ndende arakariye Zuzu njye navuga ati aba bantu bose ni inshuti zanjye kandi ntabwo nakwishima batameranye neza nshaka ukuntu mbahuza wohuza Miki na Zuzu ba Miki barabizi na Zuzu arabizi nkasabira Zuzu imbabazi nkamubwira ngo ukuntu ngo turavuga ati kadukoreshe ifoto ya Amora ari kumwe na Miki ziriya foto bapostinze kuri birthday ishobora kwatarakitinga Miki akamubabarira akabona ko nta mutima mububiriwe ubu turimo turagenda gahoro ndashaka kubanza tugere ku nda baguteye nanda mfite nyine turagera kugeraho uburyo bavuze uberega ntabwo tuninjiza muri Regis ntabwo arajyamo ndikumva urumva ubu Regis ntabwo arajyamo niho turimo turajya kwa Regis ukuri ku ruhande mubwira abanza ceceke abanza guha umwanya uvuge noneho barangije barashwana njye nshaka ukuntu nabahuza ko bari inshuti zanjye nakwishima bose baratandukanye mu baby muri ibishoboka byose nukuri nta wundi mutima mubi nari mbifitemo kugira biyunge nakambwa ati biragoye ko Miki yababarira Zuzu avuga ati mani ntabwo Zuzu yishe ku buryo atababarirwa niba yemera ikosa noneho manange sidukoresheje ngo iyo foto yo kujyanira ntuza Miki kugira ababarire Zuzu umukobwa ahita agenda bya bintu byose nakoze byo gushaka kumuhuza na Miki ahita biminduriraho nabyo nabi ngo ninjye ubatwanisha agenda mvuga ibigambo bibi byatari abwira Miki se abwira Miki kandi ari njye ndi kubahuza wakagenda akananya na Miki umukobwa noneho arabikora gutyo njye Miki ntabwo aramamagara namwe ati bro namwe ati man reba uyu mukobwa njye ndi gukora ibishoboka ngo mbasubiranye namwe mukaza nawe akaza akavuga nabi nyine numva birandakaje byatari urukumva mpita mvuga ati rero bino bintu ntabwo bisobanutse
rero Miki namubwije ukuri byose nuko nashatse ko ari njye nako barabibonaga ko ari njye yashakaga kubahuza ntabwo biba bibaye saga. Miki akora ikiganiro ari kuvuga ariko bivuga ibyo byose nagiye akamubwira nabi ibyiki kandi ari njye wageragezaga kugira ngo mbasubiranye mbahuze. Ubwo ibyo nabyo bibasaga birarangira arambroka. Oya ntago yambrotse twarakomeje turaceceka nyuma tuza kongera kuvugana njya mu Rwanda. Ngiye mu Rwanda rero nagiyeyo nk'uyu munsi muri iryo joro nabonanye na Zuzu. Ukigera mu Rwanda gutya ako kanya nagezeyo Zuzu nari ndahantu ndi gusukirwa arahansanga. Noneho ahansanze baransoza kunsuka turasohoka. Ninde waje kugusuka? Bansoje kunsuka ngiye njyana na Zuzu turasohoka mwe ndi mushiti wacu bita Bora. Aza kurya ku bikeri byawe. Turasohoka turanywa turarya. Ariko hose buriya hose yarabipostinze ndakeka ndayije Zuzu bibuko nguko. Noneho Zuzu aza kubona video ndi kumwe na Miki. Arababara byatari. Oya Umwaye iminsi ibiri uzabona ngo ibiki. None icyo gihe nari nafite n'umuhungu dukundana aragenda nawe neranya nawe. Wari waje no kwicumitirwa i Kigali. Ngaho nyumbi arasetsa. Noneho turangije. Ndangije agirisha man twarasangiye ndeke kumusabya ngewe. Twarasangiye arataha nanjye ndataha. Ariko ntago kuva iryo joro kuva yamarana Miki ntago nongeye kubonana na kumunsi kurikiyeho nahise njya kureba Miki. Umukobwa ararakara ibyiki noneho ahita mboroka ahantu hose. Zizu kubera yakubonanye na Miki. Njya kumboroka rero ndavuga ati nakoze iki ndakibaza biranshanga ndavuga ati ariko wasanga yambarutse amaze kubona ko Miki yavuze ngo umuntu wamuhaye gift ngo ikamukora ku mutima ngo ni ono ngo kuko ngo yaranyubahishije ku mubyeyi wanjye. Nicyo cyamubabaje akamboroka. Noneho ako ka video ngewe nta mutima mwe nari afite ngo ndagakata ndi posting iw'abandi. Arababara aramboroka ahantu hose. Aba gifteri mukomeze mume gifti ni mwebwe bantu. Noneho yongeye kumbrokora ejo bundi narataye. Wararangiye ibintu byose boyfriend wese buretse gato boyfriend wawe cyari kumwe. Happy yaraduteranyije. Yabateranyije gute? Nuwo nari mfite mushya nawe yatumye agenda kubera izi sara. Noneho naburiyemo umujeni mani muri ibi bintu. Noneho ndamubuza agahinda garanyisha. Mu baby nyine aranyandikira burangiye ntago ngira inzika aranyandikira turakomeza turaciringa bisanzwe ono vini fresh meze neza yego. Twaramanje tuvuganaho igihe utunsi nyine gake hari deal twakuvanga iyihe arambwira no yamanje 500 agera no ku 700 kubera ngo yaramanje kumbwira ngo Miki ngo yabakubise strike kuri YouTube ngo bagomba kumukorera revenge. Inde wakubwiye? Uriya mukobwa Zizu kandi yararyamye hamwe n'umugabo we. So Zizu ari mu gitanda n'umugabo we bavuye gusa sorry ntabwo simbishiremo. Zizu n'umugabo we Slim Jesus sinumvano yasigaye mbona nawe bari mu gitanda. Yego barabimbwira barakubwira ngo Miki yabakubise strike ubu noneho nabo bagomba bamushire hasi. Yego bari mu gitanda bari kumwe. Ngo bimenye gute ko bari mu gitanda hamwe? Oya ngo wabimenye gute ko bari mu gitanda hamwe? Bari kumwe kandi gusa nabamvugishije video ni audio just nuko numvaga nunza Slim ku ruhande ndavuga ubwo bari ryamye. Wumvaga amajwi ya Slim ku ruhande? Niyo mpamvu mvuze ngo bari baryamye.
ku ruhande yavuze iki Sirimu uretse gato genda gahoro ku ruhande Sirimu yavuze iki ku ruhande ku buryo wavuga ati Sirimu ari inyuma cyane baby yaravuze ngo cyane baby cyane baby mwabikuze strenge cyane baby none dukora iki samara cyane baby yaravuze ngo cyane baby mari just kisi ukumbazaga Sirimu umugore we zizaranye kuvuga ngo ati mikendo kubise strike tugomba kumumanura Sirimu yisabwa ati cyane baby twagiye no ibyo bintu bari mbese ni nka projet bari barapanze sinzi n'ukuntu babonye n'icyangombwa cya aga kuko nabonye kuri icyo gipapuro barashyizeho na passport ya aga mistake bakoze bashyizeho amazina atarayanjye buretse gato yasubira inyuma hari umuntu arampamagaye barangije kukubwira ati tugomba kubyo ngibyo ndaseka ahita binyandikira ndahinde ndavuga ati ndagije mpita mbibwira umushuti w'abamiki mbere ko abamiki bo babimenya umushuti w'abamiki nanjye shiyayi namwati bro reba ibintu bari kumbwira ngo ngambanire inshuti zanjye arambwira ati wowe wibikora ahubwo bareke wowe ubereke ko wabyemeye ubundi nurangiza ari twe tuzabamanza bo nyine bazisange hanze so bari barimo barakwifashisha kugira ngo mushyire hasi Miki we na aga batane bari barakwifashisha kugira ngo musenye urugo rwa Miki na aga yego Sirimu Jesus n'umugore we yego ngo cyane baby room no barangije ngiye ndituriza nyine ndikwamira ndavuga ati nkajyana nasubiza yewe noneho Zuzu arambwira ngo hari urupapuro agiye kuma Zizu urupapuro agiye kuma ndamera nk'umuntu araruma ngewe ndushyire muri araruma ngo ashyire profile aga then ngemere nk'aho ari aga ubimaye uretse gato abantu muri hano mureke kumpamagara abantu niba muri hano mureke kumpamagara kuko mutampamagaye ntarajya live mureke kumpamagara hamagara urukumva noneho arangije ararumereza njyewe bwa mbere byarananshanze utavuga ngo none ngo ibise n'ibiki ngo mbikorere iki mani ambwira uko mbigenza akubwira ko ugomba kubigenza gute ninsubize nkaho nyine twishimiye uwo mwana twishimiye iki ngo byo narananditse none ni iriya video ya postinze ni njyewe Norine wibwiriye Zuzu no muri izo chat ndambwira ati bro hari video nakoze uru rucumo rwanjye hagira ngo ndatwite ahubwo ndaza tuzayikoresha kuko njye already nari nzi ibyo ndi gupangana Zuzu ariko nzi ko ari we nshaka gutanga nkabiha abamiki babimenye mbere nayije ewana turandikirana nkaho ari aga akajya nivugishwa rega kubera iki wumva buretse gatoya kubera iki wumvaga ko ugomba guhemukira Zizu wowe ntago ari ukumuhemukira ariko wari ufite intention zo kumuhemukira ahubwo nashakaga njyewe kwerekana ko bashaka gutanya Miki na aga promoter ese kubera icyo utabyanze ukabivamo ntugende kubikubye kandi nanjye narashakaga ko bari abarezi bagaragara kuko mani twe dufitanye n'ibindi bibifu ku ruhande ibihe bindi bibifu none se ajya kumboroka niyamburotse yananyije n'umuntu twakundanaga niyamburotse kubera yambonanye na ba Miki nabwo akagenda mvuga so kubera bari bagutiranyije n'umugabo wari ufite agahinda depression bibavuga ati abakaritasi nanjye ngomba kubashyira ahantu ngomba kubita buriya nari nzi ngo nabonye ikintu cyo guhita mbiciraho buriya sinkubeshye nari nabitse inzika umwana w'umugogwe kubita none warangije ibyo byose barabikora njye ndangije ndibwira ati oke kamwame ndebe nyine ibyari byo mani ni ukuri kw'Imana biriya bintu nta kintu na kimwe yarabizi mani habe n'akantu na kamwe ahubwo oya dusobanurire bakubwiye wandike iki wanditse iki barambwiye ngo ninandike nkaho ndi kwereka aga inda yayishimiye nyine ari kuvuga ngo umwana yakuze kuko
ibizira screenshot yereka Zuzubwe niwe wari wapostinze agapromota bahuje profile nese ko wabaga urimo uravugana na Aga Regis yerekanye urimo uraganira na Aga yego ni Zuzu ira nimero ni ya Zuzu yindi yareshyizeho profile ya Aga promota arangije twe ngiye nka chata mbizi ko atari nuza atari Aga ari Zuzu ari byo twapanze kumva na nimero ndazifite nazo ndazidarapa zepe mugende senga bajya kohereza amafaranga murabibona na nimero nizi none n'amajwi ndayifite voice n'ijwi ri ariko ntabwo yari kumbya ibindera kumbi ngundi se ngo niwe mwana ngo wabuvutse ngo nta papa we niko yari kuvuga mwatekereje gute kuba abari impanga kuko mwazize impanga kuko cyatari umwana kuko bitawe igihindi manzajya abona agari umugabo igihe azayiterera zakupita impanga ajya abona ari umugabo bamwizereramo babona ashoboye mukuntu none bahita bavuga ngo ni baby boy babiri ndaga abandi bararebye baravuga ati impanga nizo zitwika ahubwo babonye agari umugabo manu uziko hari byo babonye yatera ebyiri nako abana babiri mani nibyo buriya babonye ari umugabo noneho ariko uriya mukobwa akaba asanzwe n'undi anyibwirira mikinabi avuga mikinabi ndashanga iki nyine bidafatika noneho arangije umukobwa tuganira nkaho ariko turi kuganira ku yindi telefone afite n'indi mu ntoki afite WhatsApp ebyiri ubundi noneho arangije ni ukuri ko yabaga ari kumwe na Sirimu Jesus ikibazo ahangaha menya aho niho ugomba guhagurukira abantu bose muri comment barambwira ngo nahaguruke turebe ndaje maguruke nuko ntambaye kanambaye waje gutekwa kwambara utari gukora icyo waje kuri level utambaye ndetse none kwambara ni itegeko ngaho ambara turebe abanyarwandakazi umugore wa Aga yateye inda ntabwo mureke ariko kubeshya undi mwana urukumva tumva mukomereze kuri minwa n'umugore wa Aga arimo arambara ndahagaze ikidako kitarimo kiragaragara inde yavuyemo iriya nyine niyo nshaka nta mani nanda ntayo uwo mupira se kurura umupira wugire gutya ego mani kura turebe nanda mani nayo niyambara agapira gato ariko mweko numva muri kunegeka nkaho munyishyura nibyo ndumva ni umusazi
irimo enda irimo usoma comment gake aho ngaho umva rata musobanurire ngende niba ashaka babibone cyangwa babyiyorera ibyo birabareba urukumva singe mucungite urukumva noneho mani nyine ibyo byose biraba mbe babwira ibyo ubundi mbere yuko ajya no kubibwira Miki amanje kunteranya nuko umuntu nawe ntari nyivugana nawe amanza kunteranya no mungu yatekerezaga ko twakundanaga ababihaye Miki noneho ikintu cyabayeho kugira ngo uriya mukobwa yarambwiye ngo agiye kumpamagara arebe chat twakoze niba ari nziza zimeze neza nyine ari izanyazo nta kintu twibeshyeho noneho baby arampamagara niyo nuzabehereje ya video nge ndimo of course turi gukora nk'akazi nyine twajya tunavuga tukayavuga ngo shango noneho ngo reba hano ngo papa twi mwana we ngavuga ati chiringa nge nkikiriza noneho twaje kujya tuvugana ari gukoresha phone ya Slim Jesus andi coding ntibari coding ibya mbere n'ibyo dukino twabo bari kuri codinga ibyo turi gukora nkaho bashaka kugambanira nuza uramuniga aga urumva then noneho ndi kwamira mbibona kuri Miki noneho tena ushura mukobwa ni umusatani man noneho arambwira uriya mukobwa ni umuki umusatani mara mukobwa ni satani bro noneho arangije uriya Zuzu ndamuhamagara ukumva noneho ndivugisha ndavuga noneho yaramanje arambwira ngo ahubwo ngo reka dusibe ibi bintu ngo atazagira umuntu ubibona mu mafone yacu ngo niba utanyizeye arahamagara aransharingira ngo reba ngo twabisibye umusinga sinzi imana yari yamfashije nari kujya mbyereka ya nshuti y'abamiki ndi kujya mbimu twanikira Miki ntabwo bimuhaye direct Miki ntabwo bimuhaye oya sha wapi nibwo bwo noneho umukobwa ariko gahunda byari ukubiha Miki no yego nari kubimana ibyo nanashakaga ni nayo gahunda nari mfite then noneho umukobwa arahamagara nabwo nari meze nk'umuntu Imana yarambyukije noneho arangije arambwira ngo tujye tuvuga ngo ni za pranka za kubera hari aga content nari natangiye kujya mumagara nk'umushiti wanjye nkamubeshya ikintu wumva ukuntu areacting arambwira ngo ngiye guhamagara ngo uze kuvuga ngo ko ari uretse gato ufashe ibintu byose baguhaye sibyo urabifashe byose urabifite ni ryari wabihaye Miki nabihaye Miki already Zuzu yabimuhaye ariko sinzi niba Miki uriya mushuti we atari yarabimuhaye ntabwo mbizi ntabwo wowe ariko wabihaye Miki wabaje Miki Zuzu yabivuze Zuzu yarenze kubivuga yabivuze yohereje iza mbere noneho za mbere zigaragaza ko nemeye kugira ngo agayane inda ibiki ntagaragaze situation yose ukuntu yagenze akahamagara akarikodinga utwo ashaka kurikodinga ibindi nabishyiremo rero ni ukuvuga umukobwa yaje kubivuga Miki ubimuhaye yaje kukubwira iki Miki yakubwiye icyo ubimuhaye Miki yarasetse mbanza uwo mushiti wacu yari yarabimuhaye simbizi yarasetse ngo bihorere ngo nyitaho ngo bareka abangaba tugira n'ibintu nyine biri izi byoroshye none igitangaje nza kubona kapiteni niwe wapostinze birabiye uza kubona kapiteni we arabizanye noneho arabipostinze ariko nanone nuza uriya kapiteni nge nkaba nta kibazo na kimwe nari mfitanye nawe ariko bariya ko bari bazi ngo Regis n'ufitanye na ba Miki ikibazo barabimuha kugira bikoreshe nyine bo bagire baserere urukumva ngo baserere noneho arangije kubikora ibyo byose ese ubundi reka mbazana inda y'amezi 3 igaragaza ibitsina by'abana indaya y'amezi 3 bagaragaza n'abana ngo utwiteho n'abaki yego kwa muganga barabigaragaza none ngiye ko maze se
ko maze igihe kitaruzuza n'amezi angahe atatu ko ataranuzura mvuye mu Rwanda iyo nda nayifatiye muri Norvège ndagaruka abasana basaze reka danyizi ndayisomye abantu barimo baradura abantu baragize. Yeah, that's fine. No, it's fine. Wait, No, that's fine. That's what I was on. But you're married. Yes, You're married. You're married, baby. You're married. That's so? bana That's the one you want. So just ese mwana niba ari kumwe n'icyana se uragira ngo nikinguye mani icyana kiranguye kinguye kuri live wala niko ubwenge bwanjye buracankamukiye sowe ujya kubona Regis ashize hanze biriya bintu ubwo babimuhaye bazi ngo ubwo bari gushaka nyine ngo kurabura mikingo by'iki ibintu nk'ibyo kwa Kongo mikingo yari yavuze ngo nagahungu noneho mbonye ikiganiro mbona bakoresheje n'ifoto yanjye noneho abantu banarebe no muri filime nakinagamo The Homeless Girl mani njye ndibyibuye mfite uruda runini iyo ndizavuka ryari babirebe bimaze n'amezi nkangahe bisohotse ariko n'ubundi noneho urucuma ruragaragara papa kana barambaye nyine utuntu tw'abakobwa nakina filime cyane byaga bigaragara ni ibyakera noneho ndangije nyine abana ndavuga ati okay nakundi nyine nuko mani Regis ndamwandikira Regis nawe mani ni niga yanjye ndako yari niga yanjye ndamwandikira wowe Regis urumva Regis yakuvuyemo ra yamvuyemo iki sarambamo hariyo yane kandi numva nazuzu yaranavuze tena ubona Regis nyine nk'iniga yawe urumva yaguhemukiye shangewe yamemukiye gukoresha ifoto yanjye ariko niwe ifoto si wowe wabikoze se abantu nabatindire ukuntu ariko nari ngenda byemera nakoze ubusnitch wakoze ubusnitch sibyo narabukoze bwo kwizera beach nyirira ngegerayo umukobwa akaza mu biki nanjye ngemera ngo dukuvuga iki kandi byose yarabibaza uri kumva noneho mbona Regis yapostinze ese urupapuro rutariho kashe urupapuro ruriho amazina atarayanjye urupapuro yawe mutokore cyavuyemo noneho mbona nuza yabipostinze Regis ndamwandikira Regis mwandikira ati bro ibintu wakoze n'ubusazi ahitamo akaboro gato ahita nkatera akantu gato ko yari kuvuga ati ngono ndabizura inshuti yanjye mu bino bintu gushobora kuza kurakara n'ubibona ngo ariko mu mpamvu mbikoze ngo banyisa agahungu ngo nimba mu kiganiro ngo ukunda kumbwira ngo ndi umugabo ndongera mba umugabo ndumirwa ndavuga ati mbese ni wabusobanuriye byose ukuntu bimeze ntabwo nabonye umwanya wo kubimusobanurira nawe yabimenye ubu ngubu biri kuba maze atari yanasobanukira ibyo ari byo Regis rero kuri wowe Regis yarahubutse baramukoresheje nk'uko bankoresheje rega Regis bamukoresheje afite umujiya siri mugiza sinamubona yinjiye wangaha abana bagiye no kukubwira ukuntu namwandikiye siri mu Jesus ndi kumubwira ndi kumutuka mubwira ibintu byose yakoze ko ari ububwa waramututse arambwira ngo I'm sorry ngo ariko bino bintu simbikunda so ubu ngubu reka ngenda ashaka kugira ngo turangize iyi live ugende kubera ibyo wagombaga kuvuga byarangiye ibyo ushaka kuvuga byarangiye icyo ngomba kuvuga abantu bagomba kumenya sinwite niba abantu banashaka gukomeza ino saga ntihagire umuntu wongera gukoresha ifoto yanjye ntabwo ufite impanga za Aga Promote ntazo aho bagira nisha ariko ndi inshuti nabo no ntabwo uzakora ntabwo ni ibipapuro mimbano ubwabo bikoreye bakama okay ubwo ndumva baramudutwaye nta hantu ugiye ndacyahaye
ngaho iyama wiyama uvuga ibyo urangiza ewana umva ikintu nabamenyesha cyo Slim Jesus n'umugore we ndabiyamye ubwo bubwa n'ubwakazi bwanyu mujye mubujyana ahandi hatari kwa Honorine nimuba mwabuzeho muruka mujye muhashaka ntabwo ndi ku rwego rwanyu mari mutega moto y'icyatanu ngatega indege na n'umwe uyinegera ntazagire muri mwebwe mwabicucuma mwongera kunzana muri diru zanyu n'ubugambanyi bwanyu mubukore ntabyo ndimo ntagiye n'uzongera no gukoresha ifoto yanjye namwe mwabuze ibyo murya n'ibyo mujye mugenda mukore mukura amaboko mu mufuka mugabanye ubugambanyi n'amatiku nawe sitaye mani kuguhemuka mureke n'abandi bantu biyubakire batera imbere mani baba umuryango ushyitse na kapiteni nawe ajya yirinda guhubuka nawe ntazongere kunshyira muri diruzi mujya kwikinishiriza aho andi Honorine atari amashyari muyareke nta n'ibindi navuga bakoze nisobanuye nta n'indi ngegera nshaka yo mu YouTube cyangwa umubloga wongera kumpostinga no kundukaho banyamagarishwa mbiyame mwese mujye kubibaza iyo mbwakazi ngo nizuzu nta bindi nongera kuvuga wakoze kuba mu mwanya wawe apostinga mu postinge ntazagira umuntu wongera kundukaho sawa urakoze mama w'impanga umva wo aya ni amazina kubibuza none se ko ariko kazina ngo bakwise gashasha ku mihanda ako uzi nk'abo bana mbafite byaba birenze mani aga agusabye wamuha ni umugabo wubatse aba yatubatse tubatse nabimenya akaba atari kumwe na Miki nabimenya nte akakubwira ko ari singo ko ashaka kumuha oya ntabwo aga wamuha wapi nta nubwo twakundana yanga imico yanjye ngo imico yawe imeze gute ngo meze nk'agakobwa k'akarara ngo ntabwo yakundana n'agatwa ngo ntabwo yakundana n'agatwa iwe noneho bananditse ngo bari ngo ntuze ari kumbuza inzoga sha barabeshya usezere ibyo wavuze wabivuze wakoze kumpa umwanya sinzagaruka muri ibi bintu byarangiye ubu ndaruhutse hari n'ababirakariyemo kubera nayikoze bihangane so wakoze okay